Is it 001 or Jesus Christ? How many goddamn numbers does it take to dial Spain? Reka nongere gwikazo gukurikiranya Zisomedia nkuko mwakomeje kudusaba Le Casa de Papel cyangwa se Money Heist season ya 4 itariki izasohokera imaze kumenyekana ku bakunzi bayo ntibikiri ibanga dore ko nkuko twababwiye umwaka utaha 2020 nibwo film Le Casa de Papel izaba yageze hanze ni mu kwezi kwa kangahe ni itariki zingahe uyu munsi byuraza kumenya uramenye n'ibindi byinshi bizagaragara muri season ya 4 byose ni kuri Zisomedia ntucikwe kora subscribe mutarayikora ikiri cyo gihe cyawe Zisomedia iyi filme yayobowe n'umugabo Alex Pina nkuko nizabanje wazikoze iracyari mu biganza by'ikigo cy'abanyamerika gikora bya cinema Netflix nubwo Netflix menyere muri filme z'abanyamerika gusa ariko zageze kuri Le Casa de Papel iravuga iti sinatangwa ntiyatanzwe nayo niyoboye iyi filme Le Casa de Papel kuri Netflix niho wayisanga nicyo kigo kirimo kiracuruza muri no minsi Netflix ikigo cy'abanyamerika tudatinze kuri ibyo ngibyo Le Casa de Papel season ya mbere yasohotse 2017 tariki 23/11 isuka mu 2015 isokera kuri Antena 3 ni televiziyo y'Abanya-Espagne. Le Casa de Papel season ya kabiri ntiyatinze kuko byasabye igihe cy'ukwezi n'iminsi 3 kugira ngo isohoke tariki 20/12 2017 Le Casa de Papel season ya kabiri ibigeze hanze Money Heist mu kwezi kwa 4 2018 Netflix iti wa mugabo Alex Pina ushaka se tugakorana watwiyungaho twaguteza imbere hari twakigezo dufatanyije nawe ntiyatinze ntiyazuyaje iyi filme ayishyira mu biganiro ni ya kabiri abari biko documentaire zibanze kuri ingiyi barabizi Le Casa de Papel season ya 3 2019 tariki 19/7 neya iza kujya hanze iyi filme iza gukundwa abantu benshi bati filme ntisanzwe titwakifuza ko inarangira gusa uwateguye filme siko bayabipanze nawe afite imigambi ye isoka 18 gusa abantu bati ibi ni ibikino no mudukoze Netflix watubabariye indi gasohoka vuba hangaha Netflix iti ni muntegereze kubwo busabe bw'abakunzi benshi b'iyi filme Netflix ku rubuga rwa irandika iti kubwo busabe bwanyu reka tubamara amatsiko Le Casa de Papel season ya 4 izasohoka 2018 ikaba izagera hanze izera ntashidikanya ko tubamaze amatsiko nta kindi musabwa usibye gukomeza kudukurikirana turi Netflix ariko nyuma y'ibyo Netflix yatangaje ntigeze ivuga ngo Le Casa de Papel izaba irimo bande ni bande bastarizanye nabo ikintu cyo kuyirusha nicyo nje kukubwira turi Zisomedia kora subscribe kuba kunda filme z'umwimerere ndavuga filme zifite amashusho akeye aryoshye ameze neza bagakunda n'amajwi atunganye iyi filme izasohokana amashusho ari kuri pixels 1080 ubwo ni ukuvuga ngo kuri standard ya filme izaba ifite 16:9 HD TV naho kuri UHD TV izaba ifite 4K nayo ngubwo ni 16:9 naho amajwi azaba ari kuri 5:1 surround sound ubukabazi ibintu bya tekinike n'ibyo ngibyo bahise babyumva cyane kora subscribe turi Zisomedia Le Casa de Papel cyangwa se Money Heist
season ya mbere n'iya kabiri byakiniye Madrid. Gahunda yari ukwiba, ariko yo baje kwiba biliyoni 2.4 z'amadolari y'Amerika. Bari abajura 8 biyise amazina y'imijyi, barayigabanyije bose. Nyuma y'ubujura, abarokotse bagiye kwibera ubuzima busanzwe, bagiye kubaho baryoshya birira isi. Gusa batirengeje amakosa yakoze. Hari izina mfite muri iyi filime, uramutse unkuyemo cyaba ikibazo, dore ko abakunzi banjye ntabwo nizera neza ko iyi filime baba bakibasha kuyireba. Ntiyakomeza gukundwa nk'ibisanzwe, niyo mvu ngusaba ngo season ya 4 sinzaburemo. Umwanditsi w'iyi filime nyuma yo kubitekerezaho yitonze, asanga bikwiye gufata icyemezo cy'ukundi kuntu yakandika kugira ngo rero bazagaragare muri iyi filime. Pedro Alonso bagiye kwifashisha umugambi we ku bitekerezo bye kugira ngo barebe ni gute umuntu wafatiwe muri banki cyangwa se umuntu wakuriye muri icyago ashobora gutabarwa.